mwiza, umunsi mwiza ku Banyakigali, umunsi mwiza ku bantu bari hanze ya Kigali mu ntara, umunsi mwiza ndetse no ku bari hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Nje mu kiganiro rero kivuga ngo umugore mwiza mu buriri. Umugore mwiza mu buriri abameze gute? Umugore mwiza mu buriri ni umugore ufite ibyangombwa byuzuye. Ni umugore ufite amavangingo bamwe bita amazi ndetse ni umugore ufite ububobere. Ni ibihe rero bintu bitatu bishoboka bituma umugore atagira ububobere cyangwa amazi? Icya mbere, ashobora kuba atazi gukora imibonano mpuzabitsina. Icya kabiri, ashobora kuba arwaye indwara bamwe bita ifumbi. Murabizi ko nigeze mu mabere umuntu atongera konsa. Icya gatatu, ashobora kuba arwaye ama infection bamwe bita tirikomonansi. Byo rero tubafitiye igisubizo, dufite imiti abadamu bakoresha bakamera neza, bakagira amavangingo ndetse bakagira n'amazi. Badamu beza rero nshuti zanjye, ni twebwe tugomba kwishakira ibisubizo by'ibibazo byacu. Ingo nyinshi muri iyi minsi zirara zishya bugacya zikazima. Ingo nyinshi muri iyi minsi bamwe baravuga ngo zubatse ku manegeka. Ingo nyinshi rero muri iyi minsi zubatse ku musenyi. Icyo kibazo rero cyo mu buriri rwose mbabwiza ukuri, iyo bitameze neza ntabwo urugo ruba rumeze neza. Nimuze rero mwishakire ibisubizo by'ibibazo byanyu. Uyu munsi njye ubibabwira ibisubizo ndabifite, ibisubizo mbifite mu maboko yanjye, ibisubizo ndabyicaranye mu kiganza cyanjye. Nimungane rero hanyuma muze mbahe imiti, mugende muyikoreshe neza nk'uko bikwiriye, ukurikize amategeko n'amabwiriza. Ni imiti myiza utagira ngo ni bya byatsi dusoroma mu bihuru. Oya, ni imiti yacishijwe mu malaboratwari. Nimungane rero muze dushake ibisubizo by'ibyo bibazo byanyu. Rero nukanda subscribe ukajya ukurikira ibiganiro byanjye buri munsi, bizagufasha kandi bizakubakira urugo rwiza, bizakubakira urugo rw'umugisha. Uzabona yuko rwose naziye igihe, kuko hari igihe kimwe abadamu bamwe baba batazi gukora imibonano mpuzabitsina, tukabafasha kumenya uko imibonano mpuzabitsina ikorwa. Hari igihe abagabo baba batazi gukora imibonano mpuzabitsina, batazi gushaka ayo mazi, nabo tukabaha ibiganiro tukababwira uko imibonano mpuzabitsina ikorwa. Hari ikibazo rero abantu bajya bagira mu buzima bwabo, mu mibereho yabo ya buri munsi, ukaba utajya ugira santima n'umunsi umwe. Imiti yo kugira santima nayo turayifite. Iyo rero ugira santima biguhesha kuryoherwa n'imibonano mpuzabitsina. Hari abadamu bamwe kandi bakuze bamaze imyaka myinshi mu rugo, abyaye nka gatatu, afite imyaka nka 14 aba mu rugo, ukajya kumva ngo ntajya arangiza mu buzima. Impamvu rero utarangiza ni uko utaryoherwa n'imibonano mpuzabitsina. Ariko uraza tukagukansoringa, tukakubwira uburyo ikorwa, nawe ukarangiza ukabasha kugira uburyohe mu buriri nk'abandi. Imiti yacu rero igira amategeko n'amabwiriza. Iyo ubashije kwemera kuyifata neza uko twakubwiye, ni imiti imara iminsi 7, ni kire zisanzwe nk'izo kwa muganga. Iyo rero uyifashe neza ugakurikiza ibyo twakubwiye, nakabuza urakira kandi neza. Ni ukuvuga ngo ufata umuti inshuro imwe, icupa rimwe, hanyuma ugahita ufunguka, imiyoboro yawe ikagenda neza. Ntabwo ari bya bindi uvuga ngo nzahora mfata imiti buri munsi buri munsi buri munsi. Oya, uyifata rimwe gusa, icupa rimwe ryonyine, rirangirana no gukira kwawe. Ntabwo bigombera ko uzajya uhora uza buri gihe buri gihe. Inshuro imwe yonyine irahagije. Kandi iyi miti yacu watangiye kuyikoresha, uwunywa rimwe ukawunywa kabiri, hanyuma ikibazo kigahita gikemuka. Ndababwiza ukuri, hari abantu benshi bayikoresheje ngo barajyaga babona amazi angana yenda nk'igikombe kimwe. Ariko uyu munsi mfite ubuhamya bw'abadamu benshi bakize, batagiraga ububobere na buke, batagiraga amazi na make, ariko uyu munsi byaremeye. Bose barampa ubuhamya bakambwira yuko nta kibazo. Hari ndetse n'abagira amazi make akaba yagira nk'igice cy'igikombe,
uyu munsi iyo bakoresheje imiti yacu arambwira ati mu buzima bwanjye bwose nsigaye ngira amazi menshi atari ugushakisha atari ukwinginga n'ibintu bisigaye bimbamo ati nsa n'umuntu usigaye mfite isoko mu mubiri rero nimungane dufatikanye twubake ingo zacu murabona ko muri iyi minsi ya none ikintu cyo kutagira amazi gisenya ingo nyinshi gituma abagabo baduca inyuma nimungane rero dushaka igisubizo cy'ibyo bibazo byose imibonano mpuzabitsina ni mu mutwe ni ukuvuga ngo iyo ukoze imibonano mpuzabitsina utateguwe neza ntabwo ikuryohera rero ni mu mutwe biba bisaba ko umugabo abanza akagutegura neza yamara kugutegura bigahereza umubiri hanyuma na ukabasha kuyikora neza hari abantu benshi bishyizemo ibintu bivuga ngo habyo abagore bo hanze kuryoha kw'abagore bo hanze ntago ari uko koko mu by'ukuri baryoshye kurenza abo mu rugo ahubwo ni ukuvuga ngo abagore bo hanze bategurwa kare niba uzabonana n'umugabo nko kuwa gatandatu agutelefona kuwa gatatu akakubwira ati ndagukeneye icyo gihe ubwonko burabyumva bukabyakira bugahereza umutima umutima nyuma ukaza guhereza umubiri uwo mugabo mukazahura waramwiteguye bihagije icyo gihe rero amazi ntushobora kuyabura keretse uramutse ufite uburwayi nka bumwe nahoze mbabwira ufite nk'ayo matricomonance cyangwa infection cyangwa se ufite ifumbi rero iyo umudamu ateguwe neza nta yindi ndwara na nkeya afite byanga bikunze agubwa neza ndetse n'umugabo bari kumwe akagubwa neza niyo mpamvu kenshi bavuga ngo abadamu bo mu ngo ntago baryoha nuko umugabo agutungurira hashakiye mu gicuku burya nawe yaguteguye neza mbere y'igihe byagenda neza ariko tubafitiye igisubizo mbafitiye igisubizo imiti mfite ni myiza umugabo yagutungura atagutungura amazi urayagira ndetse akibaza aho yaturutse nawe bikamuyobera biba byiza cyane rero iyo umugabo mubiziranyeho ukaza gufata imiti nawe abizi kuko hari igihe bishobora kumutungura akagira ngo ni isoko ivumbutse mu buriri ariko iyo mubiziranyeho nta kibazo mugirana ndashaka rero ko uba umudamu mwiza w'intangarugero ndashaka ko uba umudamu w'icyitegererezo mu rugo rwawe ndashaka ko umugabo atazongera kuguca inyuma ngo wagize ibibazo byo kubura amazi ndashaka ko umugabo atazongera kuguca inyuma ngo wagize ibibazo by'ububobere ntago nirengagije ko hari abantu benshi bafite ibibazo by'amahungabana atandukanye batewe n'ibintu byinshi bitandukanye abo bose ndabanza nkabaganiriza nkakugira inama nkagukanseringa kugeza igihe tubashije kugendera mu murongo umwe ibi biganiro rero ntubyihererane ukimara kubibona ubisunikire bagenzi bawe kuko hari abamama benshi baba bafite ibibazo byinshi bitandukanye hari abamama benshi baba barahungabanye hari abamama benshi baba bafite ingo zitubatse neza bahora babwirwa nabi bigatuma rero mibonano yabo mpuzabitsina itagenda neza bigatuma batagira amazi mu mubiri bigatuma batagira ububobere rero ntubyihererane unyemerere nyamuneka ubisunikire bagenzi bawe kuko mbafitiye igisubizo ndakumenyesha yuko umuntu wayikoresheje agaruka kunshakisha akanshimira njyewe ndi mu mujyi wa Kigali ariko nabo hanze ya Kigali ndabaha adresse zanjye ndabaha nimero zanjye mwambarizaho muzaze dufatikanye gushakira hamwe igisubizo dore rero adresse mwambarizaho mukaza tugashaka ibisubizo by'ibibazo byanyu nitwa anti ndi anti w'abakobwa ndi anti w'abamama abataragize umugisha wo kugira ba anti babo ngo babahe inama n'impuguro z'uburyo ingo zubakwa ndahari niteguye kubafasha ni karibu dore rero nimero nkoresha ushobora kuzikoresha umpamagara ushobora kuzikoresha kuri WhatsApp ariko WhatsApp njyewe ni imbera nziza cyane ni 07 90 58 48 98 ni karibu rero nimungane mbafashe twiyubakira ingo nziza kandi ingo z'amahoro
zirimo umugisha w'Imana. Bye. Naho ubutaha nakagaruka ejo turi kumwe.